Subiramo numva. Ndisonzeye Jean Bosco, waba umuzi se? Byibura dushakisha imiryango y'aba bana. Ndisonzeye Jean Bosco ni ngewe. Ngwiki, uri data? Ko nuzuye umurima utambika, nkaba nduzi igishushanyo cyawo gitembera. Uzi ko ba bantu bafotora nabo ubanza batabizi. Nganze mpamagare Rodrigue ari bumbwire impamvu uno murima bawuhinduriye ishusho. Ubu wasanga bazambeshya ngo ntabwo ari wo, kandi ndabizi neza ko ari we. Nganze muhamagare. Oui. Uyu murima wo mu Gacyamu, ko nduzi ishusho ridahura n'umurima ukomeza. Mbere nyine tubivugane, ujye kureba ukuntu wabimbariza, kuko ndi kubona azambwira ko atari wo da. Banguka nyine, kuko njyewe ndashaka kujya mu nama y'abaturage. Numvise batangaza ngo baravuga kuri mitiweli ra. Biraba mu kanya. Banguka cyane kuko ndashaka kujyayo, kuko nkeneye kumva neza amakuru aho abandi bageze. Nigeze ko narangiye neza. Mitiweli nayo reka reka, nta kibazo cyazo. Yego. Ah, sikana nibagiye gusokoza ra. Hano ari kujya muri iriya nama n'uyu musatsi mfite. Nibagiwe no gusokoza, reka banze usokoze ajya imbere y'abari abaturage nsaguye. Hizo. Eh. Se uri kugira ute? Reka reka, ndimo ndasokoza. Ah, ngiye mu nama se? Ngiye mu nama hano hirya. Ah, papa. Mukomere cyane. Komera. Mukomere cyane. Komera. Iminsi myinshi niko. Bimeze bite? Mukomere. Duherukana kera, imirire mibi n'ibyo abana bavuye mu ishuri. Ibyo ni byo bintu, niyo nama ngiye tujye kwigaho ngo turebe ikibazo twabikemura. Nawe ariko niyo wari uje? Eh, nanjye iyo nama narigizemo. Mugiye kurirwa ye? Mwiriwe muyobo. Duherukana rero turi ku kibazo cy'ubwisungane mu kwivuza, ariko akagari kacu kahize umuhigo utundi tugari, ubu ngubu ibintu biri ku murongo. Ariko nyamukuru, ikintu cyatumye dutumira ino nama ni ukugira ngo turebe abana batari kujya ku ishuri, ese bahuye n'izihe mbogamizi, dore ari n'uwo duheruka nkawe ntitwabonanye. Twarahuye muyobo. We twarahuye, yewe tuganira no ku bintu byo kwiteza imbere ugapanga umushinga, ariko noneho ndabona byaraciyemo. Gake gake, ariko birimo biraza. Uriya si wa wundi wanguriye kunjyamanira? Wowe nakugira inama, none dore uko byaciye, ariko wowe turashaka kumenya abo bana kugira ngo mumfashe rwose, haba ari ababyeyi babo niba mubazi, mumufashe rwose. Ndashaka ko abana bose basubira mu masomo. Sekado. Seshaka uri hose. Jewe ni sawa. Uri hano. Se rwose nanjye sisimo ngomba kumva inama nk'abandi, urabona nyine mba narangije Ibyo akazi. by'inama birakureba wishe akazi? Ya, Oya, nyine nuko akazi nagakoze kose nakarangije nyine. Nari nzi yuko mutari buze mu nama, ahita mvuga ati boss reka nze mwumvire inama. Yewe rwose nze kumubwira ibyavugiwe mu nama. Ah, rero boss reka nkubwire. Ntabwo natuma wica akazi kawe rwose man. Njyewe guhera kuwa mbere, guhera kuwa kabiri, kuwa gatatu kugeza ku cyumweru. Tariki ya mbere y'ukwa mbere kugeza kuri 31 z'ukwa 12. Ibintu byose nzajya mbigukorera n'inama nzajya N'umwana ko nitaba. avuga nk'ufite imashini. Imashini? Udahumeka. Ako boss. Boss, njyewe reka manze nkubwire, tureke uyu nguyu umbwira ngo simpumeka. Ahubwo boss, njyewe hari ikibazo mfite. Ko ufite amagambo menshi. Ikibazo ni aba bantu bafite amagambo menshi baza bambaza ngo ndavuga ngo ufite imashini, abandi ngo ufite amagambo menshi, kandi boss njyewe Numvise ngo iki mu nama? Nyine njyewe ikibazo nari gutanga, urabona ya matiyo ari haruguru y'iwacu amwe yanyuze ya WASAC yaratobotse, amazi aratemba aza mu ntuze mu gipangu iwawe, kandi urabizi ko amazi arangiza. Nari nje gutanga ikibazo ngo hanyuma baze babikurikirane barebe ririya poto, dore yaraguye igwira igipangu cyawe, dore ntabwo wari uhari, ntabwo nari nabikubwiye. Ariko rubanda barahaha. Tutabimbwiye. Nyine nicyo kibazo nari nje Nawe gutanga. sakiri muri iyo nama se ngo uyibwire. Oya, nari nje kubwira umuyobozi azababwire nabo baze hanyuma. Nonese Ikibazo wagitanze? Oya, ntabwo ndagitanga. Nonese Byose Oya. narabizanye ku rupapuro. Ikibazo mfite, 99. Icyo gipangu ni icyawe cyane cya show. Erega nimba bosi aba yasize umuntu urinda urugo, agomba kurinda urugo akareba yuko nta n'agasamunyi kaza guteraho umusuzi, kuko imisozi nayo isigaye itwanye. Tuzi wa muturanyi bosi asigaye asura. Ariko uno mwana ni uwase. Cya show yaragowe kabisa. Ubu hari radiyo wigeze ugura? Iyi si radiyo. Namwe mundebere. Iyi ni radiyo irahagije. Ndakwirukana. Wari uzi yuko wahawe muze Oya. wahara kwa nuze. Reka yumve inama, abakire ndabazi ntabwo mujya mwitabira igikorwa cya leta. Mbese inama ko itari kurema nyine ngo twumve iby'umuyobozi. None se uyu mwana ntazi ahantu watoye, si wiyihagaritse? Data. Muyobo wikomere. Data bosi, njyewe ndashaka yuko ibintu byose Iyi nama Dukorane umurava. dutera imbere, ntabwo ntukavugira umuyobozi waba uri ishyoko. Oya, ahubwo wowe dufite ikibazo cy'uko uri kuzana akavuyo, ntabwo tubishaka. Iyi nama yawe neza neza yabaye isoko. Ukankuva iruhande. Uzi ko wagira ngo mwakoresheje isoko. Dukorane umurava. Dutera imbere. Tera imbere. Reka dukomeze. Aha baje banaturogoye, barogoye inama ko baje banakera. Reka nigire imbere aho nkumva neza. Ariko ikibazo twari dufite musanze kwa turi kwigaho, twari twarahize imihigo yuko tuzaba aba mbere muri mituweli. Icyo kibazo cyarakemutse, mumbabarire mwihe amashyi. Ariko ikindi kintu turi inyuma cyane, sinzi niba imbusane y'amashyi, sinzi ukuntu mwabyita, ubwo muraniganye. Ikibazo cy'abana batari kujya ku ishuri kandi ari mwe babyeyi babo, aho ngaho niho tutari bubashe kumva. Yewe Roje yagiyeyo. Njye ntabwo ndabona cya gihumbi cyo ku ishuri. Birakomeye, hariho ubukene bwinshi reka. Ndebera nk'uriya mugabo ungana kuriya avuga ngo hariho ubukene pe. Hariho ubukene n'ibyo kurya byarabuze. Si ko wagira ngo aratwite. Reka, maze ubu ndashonje. Njyewe mfite Urashonje ikibazo. koko? Jewe- Njyewe nk'iyo najya kwa muganga. Ndashonje pe. Ntabwo ibintu by'ibibazo ntabwo turabigera, turacyabasha nyine Nari nibeshye. Imyanzuro y'uko abana batari kujya ku ishuri, n'umufite ambabarire yikubita agashyi. Ndashaka yuko abana bose Njyewe bosi yarafashije, mushiki wanjye asigaye yiga. Ndashaka ko abana bose, nta mwana tuzongera guhura ambwira ngo mama ngo yasize amufungiranye. Ubundi mubasiga ku ngo haba harimo iki abana Impamo yose, nanjye mbonye umuntu ndihira nasubira kwiga. Gusa ninde wakwigisha n'ayo magambo yose? Abarimu Nawe witwaye neza wasubirayo, ariko ni ukuri guturuka. Niyo mpamvu None se naje wafata gutanga radiyo ibibazo ukayijyana kugira ngo bakemure biriya bibazo, ubone ko nanjye nkora neza. Uziga koko utabeshya? Iyo ni radiyo. Ariko Nagarukiye mu wa gatatu primaire, niwo nzahera. uzajya muri ya mashuri y'ubuhanzi ariko. Ariko wa mugabo, sinamye nkubwira ko uno mwana mbese nka radiyo, wafata radiyo ukayijyana kwiga. Ntabwo nagenda agiye guteka, dore shebuja ahari. Yewe uwo sinamubwira. Mfite ikibazo nazanye gikomeye kurusha ibindi. Twaba tugeze rero mu gihe cy'ibibazo byananiye ba midugudu, kugira ngo mubitugezeho tubihe umwanzuro ufatika, tubihe umurongo nyamukuru. Wa mudugudu hari ubwo bahemba. Urumva babikemura bate? Uhereye kuri iki cyana kijye mu kazi uvuze ngo gifite ibibazo cyazanye ku mpano. Ariko nibyo reka duho. Njyewe mfite ikibazo, sibyo? Kera mama yarambwiye ngo njye nubaha abantu bakuru, mpereye ku bantu bakuru, sibyo? Nkabubaha kubera Ariko basi aragusabira uruhushya wowe ukanga ku Nitwa Twizonze Jean Damascene. Nkaba nagira ngo mbwire madamu wanjye aze hano bagezeho ikibazo ufite. Madamu wanjye uko mubibona namukuye mu rugo kugira ngo aze yitabire inama. Ko nagira ngo mbagezeho ikibazo mfite ikibazo cy'ihohoterwa no guhozwa ku nkeke. Urambonera umugabo ungana gutya ahoza ku nkekera cyangwa ninjye wahoza ku nkekera? Oya, ni ukuri ko Imana mwegere no mu baturanyi duturanye mukore iryo perereza muzamenya ikibazo cyanjye. Ahubwo se Ahubwo niyo ahubwo rata muyo amenyera. Urabona uriya mugabo ibyo ataba yabyiriye byose aba yabyiriye umugore wagira ngo ntaryo Nimwumva ko Ahubwo atangiye. niyongera kumenyera nzamuzingazinga. Nimwumva ko atangiye. Ibyo avuze nibyo. Nanjye muyobo, nanjye urabona hariya kwa boss hari umuturanyi, umugore we aramukubita amukubita amwima n'ibiryo. Uyu mugabo njyewe ashobora kuba avuga ibyo avuga, ariko wa mugabo nawe ushobora kuba usambana. Rero ukunangana urarara ku nkeke. Ndara ninywera agacupa kuko ninjye mba nayakoreye, ariko akandaza ku nkeke. Ariko Noneho urara mu kabari. Urara mu muyobo, kabari njye mfite n'iwawe. ikibazo. Uyu Mu kabari mugabo n'iwawe. atera umugore we Urubaye. cyangwa umugore niwe umutera. Ahubwo se ubwo nagiye kubyarara. Ibyo na ikirego nareze mutangiye kuzana ibindi. Bayobozi rero mu nshingano mufite mukurikirana ikibazo cyanjye muzakinyemurire, murakoze ku Ngo n'abagabo barabahera. Sawa sawa sawa, nyarutsa amasaha ari kutugenda. Nitwa mama Haburi nako mama Rodrigue. Kera yari Haburi. Kera yitwaga Haburi akinywa itabi. Yego. None ubu asigaye yitwa Rodrigue. Sawa. Ikibazo rero mfite, ubu butaka mperutse kugura dore babufotoye nabi. Giza hino. Iyi foto ntabwo ariyo muyobo, undebere. Zana. Kandi bari abantu bafotora nabo bashobora kuba batabizi. Kuko ubwo Giza hino nyine, giza hino ngufashe. Nzajya no kukubwira uko buteye ugahita ubwira. Yego. Ikibazo rero, ikibazo ntago ari ubutaka bafotoye nabi, ahubwo urupapuro wagiye urarucurika ibintu byose nyine biracurama, uhita ubona yuko ubutaka bwawe babufotoye nabi kandi bumeze neza rwose. Fata gutya. Yewe, kutiga ni bibi. Ntabwo ubibonye noneho. Nibwo. Uzi ko bahise bubabwiwe. Ahubwo ukoze hasi unyibutse. Murakoze. Ukoze hasi unyibutse. Murakoze muyobo. Yego yego. Murakoze. Yego. Ukoze hasi ahubwo unyibutse ibuye. Mboneraho no kubwira abantu ubu butaka n'uwo bubaruyeho. Umuntu wese udafite icyangombwa cy'ubutaka bumubaruyeho, ubwo butaka si ubwe. Wikingirira ikibazo mfite no kukivuganira. Ndahuze. None si ihangane utubwire shaka nyarutse dore amasaha yagiye. Bira mushiki wawe akivuga nimba wowe wanze kukivuga. Ikibazo mfite ntabwo mushiki wanjye yakimenya. Ntakimenya nuko wambaye isarubeti. Isarubeti nambaye iranyuze nawe w'insonga. Mbese wowe niba ufite icyo uhagarariye, ngewe mpagarariye iki? Mpagarariye ikira? Batamuyoba ikibazo cyanjye. Ikibazo cya mama wanjye wavuze. Kandi na papa. Ubu namwe rero murimo murashaka kuzana ibintu byo kubangama kandi igenda nabivuze. Ibikaro ntibyuzuye mu mutwe. Batamuyobo njyewe ikibazo sibyo, mama wanjye yarabuze. Yarabuze. Yashatse umugabo haraye. Ntabwo yashatse umugabo, ubwo yarashatse umugabo aba yarabitubwiye. Kandi yagiye tukiri bato cyane atanatweretse papa. Ubu ngubu urabona mushiki wanjye namureze njyenyine, mama wanjye ubu ngubu naramubuze. Icyo gipapuro ufite ni iki? Umuyobozi azamukugarurira. Igipapuro ni kiriho ibituranga njye na mushiki wanjye. Uzi gusoma se? Izo nizo ndangamuntu. Mwafashe. None se ubu ngubu ko twagiye gufata irangamuntu bakatubwira ngo ntituzane imyirondoro y'ababyeyi, bafite menshi. Arangiza. Harya ubwo uzi gusoma wa mwana? Ntabwo nzi gusoma. Hereza umuyobozi asome kuko ndumva ntashaka gusoma bitantera inyota. Muyobo, wamusomeye iyo mirongo? Reka tumufashe. Nakire. Simbona ari urwandiko mama wanyu yasize abandikiye se? Muyobozi, Mama soma cyane utubyara. natwe twumve. Ye, dukorane umurava ariko. Tera imbere. Bana banjye rero ndabakunda cyane, ariko muranyihanganira dore ntago nigeze mbamenyesha papa wanyu. Ariko ibyo ari byo byose namwe muzagera mwigire juru musome uru rwandiko basigiye. Gusa muzashakishe umugabo yitwa kwandi. Muzashakishe umugabo yitwa Ndisonze Jean Bosco, n'ikimenyimenyi afite n'inyina. Ngo nguki? Ngo arashonje. Subiramo numva. Ndisonze Jean Bosco waba umuzi se? Byibura dushakishe imiryango y'aba bana. Ndisonze Jean Bosco ni ngewe. Ngwiki uri data? Niko basha. Mama wanyu ni Kantenga. Kantenga umuzi ute? Ndamuzi, yari umugore wanjye pe. Ngo? Umugore wanjye. Reka reka, Oya, ntabwo ntabwo waba ubyara. Ntibishoboka. Ntabwo bishoboka. Tutarura abana. Nari nabonye. Data umbyara muntu. Yewe, murasebye. Musore.